hari igihe wabuhura n'ibibazo byinshi bikakuremerera ukabura epfo na ruguru kuko inzira tugendamo iraruhije bisaba kwihangana no gutegereza Yesu. Reka mbacike kwa Kamariza cyaro nyinshi imirimo yari yinyishe kanitahe kandebe ko ndi bugone moto. Nyine ngiye gutaha pe. Babe, saya aka kanya ijoro rimwe wagitaha. Ko nyine ngo nari mbifite muri gahunda yo kurara. Oya, hano hafate nk'iwawe. Mbabara abahungu w'inshukade mu mahoro. Hafate nk'iwawe buri munsi aho ugomba kugeza ukansura. Niko. Wowe ntawe ukunze cyane. Aha, nari bine mu mayi karibu pe. Wumve ngo nta wundi mukunzi nzigera ngira umeze nkawe. Basanga ari amayeri y'abahungu. Ibyanjye byose ni ibyawe. Mbabara nzabibona mbibonye. Wa mugani w'abantu ngo nzabibara mbibonye. Ese ugiye gutega urukundo rwacu imitego? Se nyine ntabwo nayitega imitego ariko nanone ujye ushima ikintu wakibonye. Hakureba neza. Oya. Ukuntu kaneza. Ndeba ni ukuri kw'Imana. Ureba neza ni ukuri. Oya, shumva ngaho nyine reka nitunganye ingendo. Ibyo. Mata kuva hano mu Bugesera ugera mu Kigali Ikinyananga. Nuko dituta nayo nari kubwira. Reka no gutana yampaye. Mereza hano nigendere nese ko mbone kumfata navuga nabise. Kwanga buri. Utibeshe ukankuraho. Ancara. Njye mumva nawe uraya mama. Urasa bumbonyemo. Byo birakureba tugende. Gesa ni giwa. Kugeza wumva. None se. Winkoraho mata winkoraho. Tugiye kuyora nyine. Bivuga utaramuze. Vuga nyine vuga ndikuvuga. Tugiye kinyaga na hese. Ni Ikinyinya i Kigali. Tugende ndagenda hazi. Uragera ku ivuriro. Ntabwo mota iyi moto nayo gusigaho winkoraho nyine vuga ureba imbere. Gahomereza tugendere. Urumva hano hari nyine ngende moto ugiye gufata. Nyine ukuri tugiye kubikora. Umutari n'ibibundi. Bundi nuko nabuze umutari wese nari guteka. Zana tugishyira imbere se gutyo kintu kirambanga. Turimo kirambanga. Bagira imbere. Mana nyanjye mana. Asuma hano na wundi umutari uhari. Ani ngiye hari mu quartier rero. Bareka ngutware. Ntwara nyine. Simwa yanjye wumvise. Nimero se nizuri butware. Zanakina kugutwara. Nimero nizuri butware. Sinjya ne. Hari nongeye gutega. Wese nakongera kugutega mu buzima. N'ubu ngubu nuko ambuze moto sinari bugutega. Twara cyo byihura. Wa mukobwa kuvuga na. Namaze. Wabaye iki? Namaze. Gufasha iki se? Wavuze utamuna. Tukagenda. Reka ngende bwakeye nanjye kandi wibuke ko mafite ababyeyi baba bamangayikiye. Ko nababeshye ko naraye kwa Sharani. Sisiko cyagiye bamagaraga cyane. Uzagaruka kundeba ryari? Kuwa kabiri dufite amateraniro. Rero nzabeshya ko nzajya amateraniro manze kwireba. Ariko uzongera urare. Oya. Yawe. Ariko mfite umubyeyi umwanira cyane rero. None se uzamubwira ko waraye mu masengesho? Oya, ntabwo nakomeza kubeshya kurara ahantu gusa urumva uramutse unenda wantwara. Mu masengesho kugutwara gusa se? Nyine ngaye baze mama. Aramutse mushinga ndatwite kandi nirwa mushinga nari mu masengesho. Ufite ikibazo ki? Icyambere ni urukundo. Nkukunda nkagutera indahe cyo bigutwara. Uzayinere waranumva. N'ubu uri uwanjye reka. Zabanze zo kubivuga mu rugo. Nta wundi mukobwa nigeze nkunda nk'uko mukunda.
urukundo rwacu rero rugomba gufata indi ntera for sure. Njye ndashaka ko dukora indi mihango y'abantu bakundanye tukabyereka ababyeyi, tukabyereka Imana, ariko ugomba kumfata neza mu gihe bitaraba. Kaho nyumvira nisi ndagufata neza birenze uko naraye hano gusa nibyo aho yashere ho yareka mubwire ntabwo ariko ntukarakara uri umukobwa mwiza. Reka mubwire no kwitwa igikoreka mubwire disi umva ndangiza ibyo nandi kukubwira uko bimeze. Kumfata neza ni nk'irwa nkoreye, ndagushimiye cyane kuba waraye hano, ni ibintu by'agaciro kuri njyewe. Igihe nari ndimo numvaga ndi kugenda nzana ikintu cy'irari, ni ukujya umarira ari nyine tukibanira bisanzwe biri aho ngaho dutegereje ko umunsi ugera. Gusetsa utese be urumva wangira umugore mbere y'ubukwe? Hoya ntago ari umugore, oya nukumenya umugore avance range we. Oya niba nigumwe mwazi sibyo nkabeshya ababyeyi ko mba naraye ku bashiti banjye, urajya nzabigira akamenyero gusa ubwo urumva naba ndi umukobwa w'umuco. Akushiri wagireka kugira impungenge. Oya umukobwa utagiye impungenge ntabwo aba yarareze, umenya ko narezwe n'ababyeyi. Kandi ngende kukubwira ko mu minsi mike tuzajya mu murenge. Nyine simbyana kujya mu murenge pe, kandi ababyeyi bawe baba bagushyigikiye ko washaka umugore ukunze kandi mugasezerana imbere y'Imana n'amategeko. Tuzasezerana imbere y'Imana n'amategeko sibyo? Ibyo nta kibazo pe, nta kibazo niba ubukwe bwacu burahita buba, ahubwo ni ugutangira tugategura itariki. Itariki? Itariki y'ubukwe bwacu. Ubukwe? Genda ufate imyenda, ufate n'ikote rishyashya nashyize hariya. urayambaye ariko rero gahunda nkubwiye nubwo ndimo ndagenda sibyo njye nabitekereje shajya kwibwira bene wanyu reke kunsakuriza tugiye. ariko se kumbwira nabi nkutwaye wampfire kuri moto niba ari ibyo ngibyo. Nyiveho nayivaho ariko se moto yanjye nawe niwe wenyine ugira moto, niwe wenyine ugira nyine banza wumve none nani yumvuye hewe mukobwa kumenya yirya we kumenya we shabundi uvuka he ari ufite ikibazo mu mutwe we narakubonye nawe uragifite mu mutwe ufite ikibazo mu bwanko narakibonye wowe sinagiye yegera rero ngutware inyegereza ntabwo ndi moto ugiye gufata nakubwiye uri kure kandi hano ndashaka ko hanyegera kumara amasadunda nk'aya ngaya kuki uduhuzana gira vuba ajye ureka kumuza n'amasadunda nk'aya ngaya ubundi wese nakaguteze mu buzima mva nyine ukuntu tugiye kubikora ukuntu tugiye kubigenza ya mafaranga utanga sibyo si bitandatu se utanga sibyo aho kuri ikintu gusaga kumva bakanimero kawe bihurira sibyo imotari nk'ibi ngibi ubundi bagiye babikora mu muhanda byirwa bigenda bisa wowe wadushyizemo rero zimya moto mveho rero ko kwera amahane ufite wari unahuse hasi se mukobwa wanyu babayeho ndakubwiye ngo nza ntabwo mwishyura warubi nakora ibintu none atabukorera waza kunkora mpa yanjye se ntabwo se ko ndeba unyitaza ndavuze ngo ntabwo mwishyura ariko ukuryo nava mu gasara nkagera ikinyinya ku buntu we umwana mama wese ndamutinya reka nze mparika ahubwo duhangane ntabwo mutinya wapi ndakubwira ahubwo wowe mama iki kimotari uyu motari ufitanye ikihe kibazo gishaka kunkora nako cyangwa akaparika yaza gishaka kunkoraho n'amabere hari igihe yakoze kwibere na parike na moto ze duhangane nako tutari bumwishyura se ahubwo ikiza mwishyura iki ko muhamagara polisi uzu nk'aba kabiri umwana nta kibazo ufite kimotari kikirayaguze gera hino twumvikana ntabwo tukwishyura wewe waje uri kunkaba kabiri umwana none ngo nkwishyure
nabanza avuga ukuntu byagenze mvuga iki ubwo tega amatwi byagenze gute bwira mwana bwira ko byagenze mama jewe iki kimotari nagihagaritse ndagitega ndakibaza kuva mu Bugesera kizana i Kigali kirambwira ngo ni 600 gitangira kunkorakora kinkorakora ubundi sinanjye urose ngeze ahangaha nani soni zo kunkaba kabiri mwana sinjye urose mageze kavuga ukuntu byagenze byagenze gute uyu mukobwa afite ikibazo cyo kutamenya kwicara kuri moto urumva avuye mu cyaro ngo yagiraga ngo nicare ngo mwegere nabwiraga ngo nanyegere urumva nashaka ngo anyegere wimfata nakwegera umwana wanjye wakwegera nta se ko ndamwese muri ko nta soni ugira niko tutari bukwishyure so kabiri umwana niba udashaka mpamagara polisi genda urebe moto yawe ugende sinkwishyura none se naviriye mu Bugesera na telefone mpamagare polisi ariko uramagara shyiramo nimero za polisi ndayitinya wamaze ntacyo niba utayitinya ntabwo wishyura wowe washaka gufatira umwana ku ngufu nta kibazo ufite nimba se ari ubujiji ari uwaje kuza nta soni arahagira ngo ngwiki se kinafashe ku ngufu wowe ukamfatira umwana ku ngufu uzi umwaba kabiri umwana murangana nta mugayo muhamane nzabaho muhamane genda niba udashaka mpamagara polisi gutyagira ngo ari ikintu cyangwa uvuge manze ngufata no mushinga polisi n'abaturage bagera aha ngaha siko nta soni ufite kiza gikora ibimotari ubundi hari ibimotari bigomba kuzava mu muhanda biva mu muhanda so babishizemo biramaze ziba yavuze ngo nzibaho fate moto yawe tega ugende cyangwa uvuge mpamagara polisi tega ugende cyangwa uvuge mpamagara polisi nta n'isoni n'urutwe rubi ikorera ibyawe ugende se nyine ko kimeze mwana wanjye ganza ndakumva mama usigaye ufata inshingano zo gufata umukobwa ukamurarana hano mu nzu nanjye ubwanjye nyirayemo simbimenya ako mama si wantumye mu kazana koko mu by'ukuri nimba nageze gutya nkazana umukobwa dukundana mu rugo kunsura hari icyo bitwaye akagera ku rwego rwo kuba yakuraza bukarinda bucya ndumva ahubwo uri kuntera isoni isoni n'iz'ibyaha uba urimo ubundi ko wari wagiye ugarutse gute ngarutse nte ngeze mu nzira numva umutima umbwiye kugaruka hano inyuma ariko nsanze muri gupanga imishinga y'uko numvise mwigeze kure ibiganiro byose mwagiranye nabyumvise mama ndakumva urabizi nta kintu naguhisha uriya mukobwa turakundana ntabwo bimaze igihe kirekire niyo mpamvu utari umuzi ariko naramubonye mbona ni umwana mwiza nta cyatuma rero ntamukunda ganza mwana wanjye rero ntabwo gukundana ari icyaha ariko ndagira ngo untege amatwi wumve amagambo ngiye kukubwira uzi ko umunsi w'ejo nahuye n'umukobwa aza baririza umuntu witwa Ganza ngo w'umuhungu neza numva ni wowe mutega amatwi tugirana ibiganiro birebire ngira ngo koko numve ko ari umuntu muzima mwaba mufitanye gahunda akanganiriza akagera ku rwego yuko yumva ashaka no kujya mu bapfumu kujya mu bapfumu yego kujya mu bapfumu mwana wanjye ajya mu bapfumu se hejuru yanjye cyane rwose yarambwiye ngo aragukunda 100% ngo icyo byamusaba cyose ngo niyo byamusaba gupfa yapfa ku bwawe cyangwa ni kagakobwa ejo kaje mu rugo mwana wanjye ntabwo namubajije izina ryiwe ariko uwo mukobwa nta cyiza ari gushaka kuko kuba gukunda ngo aragukunda cyane kuba gukunda aragukunda ariko inzira ashaka kubicishamo ntabwo ari nziza uzi ko namaze kumva ngo agiye azajya no mu bapfumu ubwanjye agiye nkumva binteye amakenga bigatuma tunabwirana nabi duhuriye mu muhanda ku buryo abantu bose batubebye bakafata nk'umunyamahane nyamara ariko ntabwo ngira amahane urabizi ikiriho rero umwana wanjye ndagira ngo ibintu bigiremo ubwenge ubu mukobwa wagusuye ntabwo ari ngombwa ngo ushore mu ngeso mbi z'ubusambanyi ahubwo nimba ari inshuti ko kumukunda nimubiganireho tujye mu nzira z'ukuri kuko numvise ufite icyo gitekerezo urabizi ko umutungo turawufite tumusabe tumukwe mujye mu mategeko mujye imbere y'umurenge nimuvayo tujye imbere y'Imana mama naguciye mu ijambo ariko wabifashe nabi uyu mukobwa aje aka kanya muri iki gitondo nta nubwo twasambanye nuko yari agiye narimvuze ngo agiye kumutiza dushe ajye kwitegura ahita ajya ahantu yari agiye kujya hari akabazo yari agize ariko nta bintu byo gusambana rwose ariko n'ikote wumvaga mutuma namushakiye agakote arahita akoresha kugira ngo akomeze agende akemura ikibazo yari afite nubwo mukunda ariko iyo ngingo yo ntabwo twayigeze mwana wagenda umuntu mukuru uko washushanya kose ntabwo wambeshya mama waretse kunyita iyo wageze ku rwego rwo kuba umukobwa yakwiyamburira mutari abana tarafata irembo iwabo umukobwa batakuzi ndagira ngo ubanze ugire ubwenge bw'Imana utinye Imana nk'uko wayitinyaga mbere mwana wanjye ngiye ku kazi si inkwanga urabizi ndagukunda ariko kuki ibi bintu
inshuro ya mbere nzanye umukobwa mu rugo wese udufata. yego kubera yuko ndi nk'ijisho rikureberera kuba ugifite umubyeyi wawe ni amahirwe kuba mbafashe ntabwo ari ikibi ahubwo ni ukugira ngo mbashe gukomeza kukugira inama mu bihe nk'ibi ngengeye ku kazi rero mwana wanjye usigara ubitekerezaho hanyuma uzamuha umwanzuro wa nyawo ariko ukomeze kwirinda nimba abakobwa batangiye gutekereza ko bakugira mu bapfumu no kukwica bakwica uzagire ijisho ry'Imana rigufashe gutoranya wirirwe neza no muhungu none se kuri giye udafashe breakfast ubwo ngubwo oya nta kibazo mama ariko nizere ko uriya mukobwa wamubonye ko ari umwana mwiza rwose udushyigikire ko biri kose mwana wanjye nubwo agafuhe kwa kibye katabura ariko nzi urebye mu ijisho ry'umuntu mukuru ugende mukuru uko bisa kose uriya mukobwa ararutuma agakobwa nahuye nakwesho maze kubona ko uzampesha ishema mu bandi babyeyi oya ntabwo ndi umwana mama ntambara urugori uwo munsi uzi ko iyo umunsi wa mukobwa handi twaye duturanye hano ruguru umunsi ku imodoka agiye ngo bi nanjye nibyo ashaka mwana wanjye ni vuba nanjye kandi muri inyuma cyane dore gufatira ibyo buryo muhungu mwiza cyane mama twicarane hano ubwo ni cyo twicaye motani ndumva kinjagaraje mu bwonko nuko tumworoheye ibiya tuba tumufungisha oya nacyo nikigende kinze ni ikigo ryawe motari ashaka kumubotera umwana siko bira bitavamo ahubwo si byose tubagize mwese mwana akwiye mwishyurana ibibabane akamariza biti mama ibintu biri ko ni stress amotari ni stress none nuwo kamariza uramugana mama nimba ari umugomo wawe uriya mugore cyakoze Imana yo mwijoro umuvandimwe wanjye aba yaragufasha nabi bena kukagenda mama ni umugome umutara kamariza nzi mama ibaze ko nahageze agahita yirukana umukozi mana yo mwijoro ngo njyewe n'indushyi izi mukorere kubera ko abona ko twebwe turi abakene nta kintu tumaze ngende mukorere mubera abakozi kamariza abasha gukora ibyo bintu ku mwana wanjye mama byiborere noneho waragiye umushumba w'inka ibyo gusa se nabyukaga mu gitondo saa 11 ngo ninjye kwahira ngo ninkora iki nkajyana nabo guhinga nabishoboye bakambwira ngo nubutesi bakankubita mama nawe waramemukiye mbwira muhamagare mutonganye cyangwa nanjye ntege oya nanjye ndabacitse ugiye kurwana nawe ndabacitse kamariza gukorera ibyo bintu bega umugore umuntu w'umuvandimwe mukuru wanjye uriya w'umusuru yana umugore abasha kumpangayikishiriza umwana bene kukagenda mama wowe ibyo ni ubundi reka mubwire neza nabaye nyegereje arambira ngo abakobwa bafata utwenge twagenda dushyira hariya ijambo bihari ibase ugenda ujye kwahirira umukozi yacitse ambeshya ko umukozi yamucitse ariko abana be barambwira ngo ya mama ni kate ni umugome yihangane nyine ubikora umva singa rwose mbonye tike hari umuntu avuye nawe mushiti wanjye twiganye arambwira ngo reka mpereze aya fanta ko tumaze igihe tutavugana mama mbonera y'amazi singiruzi baba we mwana wa n'ubwo reba ukuntu nje reba ukuntu nyine reba ukuntu nse misenza nibuka uzi ko nari narakurashye nanjye narinzi ngo haye umuvandimwe abakumfasha mama ni umugoma ariko sinakurenganya ntabwo nakurenganya nawe ntabwo wari ubizi mwihorere mwana we n'ubundi tuzabaho mama tuzabaho ndetse na cyane yaraguhemukiye agufata nabi ambere umuvandimwe mubi ariko nanjye ubu ntandukanye nawe ubuziraherezo kubona mfatira umwana nabi ntago akiri umuvandimwe wanjye ngwino tunigire mu nzu ngwicyaye mwana we tugende ariko yaje n'uwo mukuru ariko narigeze undi ka motari twayoberanye buriya najyaga mu Bugesera kumaraho iki koko ariko ni haba hantu abeshyira umusozi yanjye ntabwo mu bitandatu yose nayaheba ko mbonye ari isasu mana yo mwijuru si nyina ntiyoroshye siko ntikoroshye ariko none ni hahandi barya imbwa yarya inzogo nubwo zose ari imbwa ariko arabeshyira umusozi yanjye bitandatu ni menshi yaba nyina umwe muri agomba kuyamba ntabwo nzajya ncyura biriya gusa ariko kanyikaragaho kakanyikaraga ubutako bubere bwa nta kigenda none se abandi bajya kungana nk'amahoho kareba hehe ubu nari impebye menshi bitandatu yaba ari menshi kaba kanamenze kereka nkafatanyije na nyina wa babiri kandi nabwo bangarura bibiri umwe bibiri bikahora n'ibihumbi bine bakangarura bibiri sha nigende ariko uretse ugende sha uzayamura beshyira ubusa uzayamura ntabwo nabikora bazongera ko nyirya hose noneho ko nanjye mbonye umukazana igihe ni icyo kima
uwavuze arajya he yamukunze kabisa. Sheri wabisoje se cyangwa ngaruke mu cyumba? Aya nasoje. Kaho rero uvaye ngo yerekeze tugende. Sinaguha agakote gasa nka kakandi kawe se. Umva nagakunze najyanye nahise ndisiga ntabwo ndi bwirwe ndijyana. Ribike nkwambike tugende. Umva wari wampimye maze. Iragufitinga neza neza ni original. Wari wampimye. Yewe akanari narakaguze mvuga ngo umukunzi nzashaka mbere na mbere agomba kuzuzura muri aka gakote. Arabwize neza se ko azabyiba. Size yanjye iri muri mind. Aha nawe ntugakane. Ni wowe wanjye. Natugende. Tugende. Umase yabuze. Mama. Uzi ukuntu yagukunze? Urabeshya nawe ntugakane. Yagukunze 100%, ariko ntabwo yageze aho mukunda njyewe. Genda nawe ntugakane. Ntabwo nagereranya urukundo ngukunda n'urwo mama yagukunda. Reka negeke hano ndakugarukiriza hafi ariko. Gakora nyine akazi gatangira kwimenyereza akazi kose rega ukiri muto biba byiza. Samba nagakoze. Ngo. Okay. Shana ari nyine tu biba ari byiza. Ntabwo nabikora nyine mba mfite akazi kenshi muze. Bamuze nyine ariko ntabwo napanze. Ubuse izuba ntabwo rikwishira wowe? Izuba riri kuva. Gusa ukuntu inaha rimeze nabi, umva rimeze nabi byahatari. Ego. Kumva ufite ibibazo. Shabyihorera ntabyo uzi wowe. Mana yanjye none uyu munsi burira. Ni karibu. Yo. Imana ishimwe dizi. Sasa warorohewe. Aho neza. Muraho. Yesu ashimwe. Ni karibu. Makuru y'imezi. Amakuru ni meza. Mana yanjye. Yesu we. Ndishimye cyane kuba warorohewe. Ni ukuri pe. Shana bakize. Makuru y'imezi. Amakuru ni meza cyane. Shana rumiwe. Ariko burya nasirikanye neza wangiriye ko warantunguye. Abantu rega niko tugomba kumerana. Naho ubundi reka mubwire ubundi kubaho no kubana. Ushobora kuba urwaye ejo, nanjye ejo bundi nkarwara. Yego. Rero burya iyo abantu tugaragaranisha ubumuntu, nkakwereka ubumuntu, nawe nibwo unyereka ubumuntu. Ko niko kuri. Kandi burya umuturanyi wa hafi aruta umuvandimwe wa kure. Nibyo. Sha byari bigoye. Ariko Imana yarahabaye. Shano kuri pe. Ese Mana yanjye naragushekeje. Setsa se. Uziko wamuvuna muheto w'umugore yaje ngo ni mama we. Wase ukimara kubimbwira. Nagiye kubona mbona umugore. Yakowe. Maze Satani nyihera imbaraga. Yesu Ubuti imbaraga. Naramubwiye mubwiza ukuri. Uziko umuntu akwihishamo, umuntu akakwiyoberanyaho, umuntu akakubera umuntu. Ukabura ikirenzaho. Ngende bavuga ngo umuntu ni mugarire. Afite utwumba twinshi mu mutima ntago wamuheza. Sha, ndi rero reka mubwire naho amasengesho. Reka nawe mubwiza ukuri. Ugira ngo biracyasa amasengesho menshi. Menya umuntu ubundi ushyire distance hagati yawe nawe. Ubundi umuntu utamubwiye utamwibwiye hano ngo yakubura. Ngende bavuga ngo utakuzi nta kubara. Mama wine yambereye umugore. Fata icyemezo ku bagore. Uzi umuntu ushobora kubwira ibibazo byawe nk'umuntu musangiye urugendo. Twese turabagore turaziranye. Ibibazo duhura nabyo mu buzima tubiziranyeho. Rero burya nyitwaraho neza mu byanjye, nanjye nzakwitwaraho neza mu byawe. Kuko twese ntawe ubana na musaza we. Ega nibyo kandi sinisakaye. Ni ukuri.
ntubambise ntakurura rega. mama we ntiyaraje ndamugusuzugurira, yarazi ko ndembye, yarazi ko gupfa biri hafi. ndamubwira nti nubwo nabuze umugabo sinabuze ubumuntu, kandi ubuzima burakomeza. ubuzima si umugabo, ntabwo ari bomboni nkacometseho. nakiza abana kurya birashoboka, nakiza ubuzima burakomeza. ati ninde wakuniranyije nimfasha rero. umuntu wakurenanya ahubwo yabavuye he? nje nakumenye neza. wibwira ko unyiyoberanyaho, wibwira n'umuntu wakumbwiye ntiyari azi ko tuziranye, ariko ari igitekerezo ndengeze Kihe? wakwihemura kuri kariya gahungu ke Gute se kandi? tukakazimiza. Ese ubwo gahungu niko twakwimura, ahubwo twakwimura. Buriya wakwimura kuri mama we kugira ngo mubabaze. uwagutegeye ku mugabo yagutegera n'undi yagutegera ku mwana. Akuzi ko ari byo. None se mama twabatandukanya gute kuri ya mwana yumvikana na mama we cyane? Byaturanira? Nungutse igitekerezo. Buriya nubwo umwana yakumvikana na nyina gute, ariko iyo hari ingeso mbazanye ntabwo baba bacyumvikana. Tumushakira umuntu tumararuka, amushore mu ngeso mbi, araruke, anywe inzoga, ajye mu buraya, anywe n'itabi. Icyo gihe ntabwo bazaba bacyumvikana. ariko uzi n'ibindi, nzi umukobwa izo ngeso zose uvuze atabuzemo n'imwe arazifite, kandi iyo diro yayidukinira ikarya. ubundi noneho yamara kuba agahomora bagahita baba babiri. Waba ugeze no ku ntego yawe yo kwihorera. ndabibabaye. Kandi noneho icyiza uwo mukobwa abaye mwiza yaba akora mu kabari. n'ubundi akora mu kabari hano hepfo. Apo ibyo biroroshye. noneho ubwo ndumva ahubwo intego ari iyo. umva umugambi nuko nta kundi nagusubira inyuma. umva rwose pe ndagushyigikiye, ubufasha uzakenera bwose ndahari. akera ni ukuri biranshimishije, gusa nyine kuraje kandi nta kwiheba, ntugasubire inyuma, burya ntabwo ari byiza. nibyo burya umuntu nakubabaza nawe uzamubabaza. njye ndavuga ngo ijisho rihorerwa irindi. Bibiliya ntibivuga neza cyane, kandi tugomba kuyikurikiza. Nese twe ntituri abantu cyane rwose, tugomba gukurikiza ibyanditswe na Bibiliya. Bibiliya iravuga ngo mpora umwana gukiranirwa kwa se, kwa base na ba nyina. nuko rero ahubwo numva gahunda ariyo. kajye kureba umukobwa, ahubwo urakoze cyane ukigekera. yego nuko umva Imana ngo umugisha. nukuri urakoze cyane, so murakoze cyane konsora ku mwanzi. kandi Imana izanshyigikira ndabizi neza. nukuri Imana ibe mu ruhande rwawe. nukuri urakoze cyane. sewe bite? si bite? Sheri, muraziranye umukobwa? Sifa ni inshuti yanjye. Uri inshuti n'uyu? Basi wanjye ni umusaza. Uzakomeza ungenda kugeza ryari mukobwa? Kugeza mpfuye. Kugeza upfuye? Sheri, mbare kabiri tuzamuka. Ntabwo nshaka kurakara. ngaho uzamuka gutunganya isano imbere hanyuma ahubwo mubwire ibyanyu neza. tukubwira iby'abandi ariko kuko ndeba nshaka kwigendera ukagaruka mu byacu. Sheri, ntabwo nshaka kurakara, sibyo? Naturansize. Sigara. Haku muko ngenda kwiyamye. Niko. Ngewe uzajya uhora unyitambika mu byanjye byose. Sheri, ntabwo ureba. None se ibi ngibi ni ibiki? Sheri, ntabwo ureba. Wowe se utari kwirwanirira. Ngewe kandi nzakubita umuntu. Irwanira se urumva kubwa. Sheri, nsezeranye igende. Sheri, nsezeranye. Oya ngaho ugenda. hanyuma se we yabaye Sheri kuva. Wakarara wandetse. Ntabwo nta kibazo ndakarara kawe. Sheri, ibintu ntabwo ububireba. Irwanirire no se. Nirwanirire se. Ubundi se ngo wagira ko akontera iseseme ari kwandiko. ubwo se warutse. Akuzi kujya gutuma niga kurakara. Iyo umuntu afite iseseme araruka. Ubwo se warutse.
narutse se ahubwo kuruka gusa ruka turebe genda naguciraho sheri reka nkwereke ubu se nicyo utanyeretse ubu nicyo utanyeretse sheri bankora ibintu nk'ibure reba nyine na njye mbikoreho iki sheri bankora ibintu nk'ibure ahubwo nk'umugabo wari ukwiriye kwirwanirira nutirwanirira njye nzaza kukurwanira kandi ibintu ndi kumva hagati yanyu mwembi babiri ubundi ni ako sheri uzi kuri nk'abandi bose mbanza sifa ko bafitanye izindi gahunda na nazi izindi gahunda se umva ndakwiyamye sindakwiyamye umva nkubwiye umva bakobwa kurwana nari nakwihanganiye none utangiye kugeraho reka nkubwire pardon parido udapfubusa umva nkubwire mbivuga n'ababyumve mbivuga n'ababyumve gutunga urutoki sheri wanjye nicyo kizira niko kabi biri kugenda biza umupangu wanjye wo kwihorera ngiye kugera ngo mbonye uzamfasha sose azamfasha kandi azabikora atazi ko ari kumfasha kwihorera ni byiza cyane arakaza neza mu gakino genda gahoro tuje ahubwo ugera udakandagira ikiro va hano telefone ni yanjye niyo wari nagura ibindi urukundo hanyuma wowe iki havuganye wanomye misiyo rero nagiye kuyigukorera sibyo none wagiye mbikore gute none se wambwiye ngo ngende mwigireho inshuti none ikibazo hano kiri ni ibiki ndi kumva uribuka pardon sheri abantu dore mutangiye kuneza abantu winkoraho wowe kunsunika winkoraho sheri uribuka pardon banza uvuge numva uribuka yuko wamaye imisiyo sibyo umbwira ko ari njye ufite nyashi naragiye rero sibyo nagiye nkora ibyo wamenye sibyo rero ubu twari tunyuze hano kugira muzane iwanyu ahubwo sinzi ukuntu tubonye ndarota ndi kumva ukuri ariko wowe uri kumva utari kumva mukuri n'iki ndarota ndi kumva urukorota iki muri kuvuga ibiki urukorota iki ngo amamisi y'ibiki uraseka ugatinya ugaseka si njyewe ndakwiyamye yewe mbega izuba yego se shabira bite komera yewe kanze gatoya nyenda kuvugisha mbonye umuntu reka maze muvugisha leta muvugisha sawa ni byiza iyi umeze neza twameze neza suzi waratwanze ntabwo nabanze nase ugiye ko umuntu wese ibikapu nari nkiye igikapu mama kuri kenkayori ushaka kundoma wawe umushyiriye ibiryo cyane rwose mama erega reka nkubwira ko mara dusimubwiye ngo ndamuvugisha ariko dondorera wese ariko nari ibi nyine aba yumva ashaka n'umusheri wanjye bashaka gukomeza kumuvugisha nyine wawu feresitasiyo ndabona gukiri umwana kumbe ubu ngubu koko ubu hari umwana ubu nabandi umwana ku buryo ntaba nta n'umusheri ufite bari abaye nkawe imana yagucyubahiro ndumva muri iyi minsi tuzabona n'ibintu byo kunywa nyine ariko buriya dawini namara kuvaho nawe n'inzu uzahita ukurikira oya ariko nari mpamvu zo kumurindira n'uzi ko igikuriro gifite suzi ngo natunga umugore kumutunga se bisaba kumwikorera aha cyakora da yanumva benshi babivuga ariko njye numva nta gahunda mfite ubu ngubu cya mbere ni mu mutwe kuko se biragenda biragenda abakiriya bari kuboneka ariko warabuze pe nagukiza mu kazi sinzi ikibazo ufite nyine nahuye n'ibintu by'uburwayi ariko muri iyi minsi ngiye kuza ndabona nazi iby'ubujeni marengeye kuba mbishyize hirya none erega Suzine buriya reka nkubwire kuba umwarimu wamukoze ubukwe amezi 2 3 4 5 umwaka ukaba washira nta kintu muri bya shamba bahita bavuga ko mufite ibibazo bikomeye kuki se tutabanza guteganyiriza umwana kose ko ubundi bwo mwari mwarabisoje ko reba amezi 5 yonyine mu maranye twarandanze avanze byatari rero nyine mama umusuhuze nyine reka ngende yakazi nanjye ndi hafi Suzi ariko nyine nawe yakumva ndabona meze neza nari reka ngere reka muvugishe sawa wowe wakomeje kugira iby'abakobwa bafite nyasha sibyo wibagirwa umukobwa agukunze akiri muto mwakuranye muri twe no muri karitsiye
ushatse kuvuga ko umva pardon nkoraho twararanye umbeshya wiyumvisha ko umukobwa w'Inyamirambo twararanye umbeshya nakubwiye ngo wikujya kunkoraho sibyo wiyumvisha ko umukobwa w'Inyamirambo ari wa wundi bifatira nk'aba bose basifa twaryamanye suri kumbeshya riko mvugiye no kumena amabanga twaraye dukora uratinyuka turaryamana nemerera mama ko dukundana uri kumbeshya kumbe mwana aryamanye nyine komeza umena amabanga uzabure mwembi babiri ingata n'ingasire byose ubiburire twaryamanye utankunda wari ukurikiye nyashi pardon ndumva abantu bafite nyashi mufite n'akazi ako se byibura tuvuge ko bagwaye imisiyo umva urebe muri rya koti naguhaye harimo ikinini nugera kwa ganza ukimuhe arasinzira hanyuma araza gukabuka kugira ngo mwaryamane byo kunkorera izo deal si ubizi se wowe bikore gutyo uze ngo amafaranga ntago ari ikibazo nabizi ko ngomba kubahiriza amasezerano twagira sawa umva abangu b'iyi minsi mwarasaze njye nta mwanya mfite wo kuza kwicara mu ngo sibyo ibyo byo kujya kwambara impeta se muri aka kanya nabura umuntu unyambika impeta uri ikiryaburezi ntabwo ndi ikiryabarezi sibyo uri igikisi umva tuza sheri tuza dore sifa yaraguseregira ako wowe ujye mu mago ako kantu ka sheri niko nkomeza kumva niko katuma mukomeza kuraruka nyine no yakoze ikambabwiza ukuri mwembi babiri murashimishije kumana iriya nshinzi uzi ko ikomeje wanshinzi we uraza unyegera nibyo umaze kunkorera uracyavuga sheri mu maso yanjye iki gikobwa ngiye kugikubita nakoze iki iki gikobwa ngiye kugikubita nakoze iki ibyo wakoze byose nta na kimwe uramenya wakoze mbare rimwe mbare kabiri wande ihangane sibyo ngira ngo ni bya bindi wa gakobwa we umva nakoze niki umva ntabwo ikirwa ngewe utishyura ibyo wakoreye nka tuza nkwemeze tuza se nakoze iki wakoze ibiki ntabwo tuza ari wowe wakoze ibiki reka nkubwire ibintu byose uri gukora ntabwo nababara pe ndagukunda wankubita ni hahandi wawe ngomba gusigara ikintu cya mbere ngiye kukubwira ntabwo niyemeje ngiye gukubita abakobwa sibyo ndakwinginze ntuzongere kugaruka mu buzima bwanjye kugaruka gusa ahubwo se nzava ntuzongere kugaruka mu buzima bwanjye nimba uzi ko wikunda umbabarire ureke kunyiruka inyuma mukobwa ati niwe warakaye uri kuvuga neza umbabarire ureke kunyiruka inyuma nyine nkubwire tuza kandi ntugire ngo ni bimwe bya kera genda gakeya nimba nkubwire kandi muko njyewe umujinya wanjye ntugire ngo nubwo mbona niturije gutya iyo waje mbwira akantu reka kuba umbwira ibikize mwaribonye uriya mushenzi angushije hasi n'ukuntu umukunda mva uretse nze nkwereke Alo? Umva. Hari dini nshaka kuguha ishyushye. Tebuka nonaha. Sawa.